Marc 12, 30, 31. Haravuga ngo itegeko rya mbere nuko dukunda Imana kurusha ibindi byose, sibyo? Cya kabiri ngo kunda mugenzi wawe nkuko wikunda. So niba ukunda, niba wikunda koko, wifuza ko hari ibintu byiza bikubaho, ugomba kubyifuriza na mugenzi wawe. Ugomba kubyifuriza na mugenzi wawe. So ariko akabari naho mpera mvuga ni listen, reka dukundane by'ukuri, twubahane by'ukuri. Mureke tureke ikindi nabwira abakobwa, sibyo? Ikindi iyo respect we are demanding from men, ntago azaguha respect utabanje kuyiha.